Ladies and gentlemen, and here is surprise. Oyagarachi ku Supplies. Akiri no gift because was money short. Zani truth is on. Fata short, kodi short magusina. Ejoni eza wiki sasa. Supplies pero anda afe. Let's enjoy agreement, love and the happiness. Tubakalanyo we can't live alone. But with you ngato liru mami manza kolingo nae. Teko sepela na polingo elong nae. Lepela muha verso inish we bure. We ourselves that's good. Amakuru yawe kuri isabukuru yawe y'amavuko. Amakuru ni meza. Ni iki wishimira rero? Ukuri umuntu nguye. Hanyuma rero ndagira ngo tukubwire abo turi bongere Fasibamana Emmanuel nkorera company ka Surprise Empire Rwanda, ngira ngo ushobora kuba ubwa mbere ubonye cyangwa se atari ubwa mbere ubonye. Turakwifuriza isabukuru nziza y'amavuko, ariko twebwe turi intumwa twatumwe. Utekereza ko mu nshuti zawe ari inde muntu wagutunguye? Mu nshuti ufite inshuti nyinshi, nimba ufite umugabo, nimba ari boyfriend, nimba ari uncle, nimba ari umusore uri hano, umusore umugabo cyangwa niwe wamutunguye uramukora yabarenge. Umuntu nawe ndi gutekereza ukeka mu nshuti zawe z'inkoramutima. The best friend wanjye, cousin wanjye yitwa Muhoza. Nagize ngo ni boyfriend. Ese usanga uri single cyangwa urubatse? Ntabwo nubatse. Ntabwo ubatse. Ubwo nagize ngo uketse umuntu wenda nakwita umuntu nakwita nka boyfriend. Arahari? Iyo arahari. Kuko turoketsera. Ntabwo muketse. So hanyuma twazanye n'umutsima, ntabwo ari uwacu ngo twatumwe, ariko mbere yuko tuguhereza umutsima kugira ngo ibyo kuri menye ngo se byaturutse hehe, turagira ngo tukubwire umuntu wadutumye mbere yuko umutsima tugeraho. Yatumye ngo tuvuge ngo isabukuru nziza Fiye, tumwita Kwizera Peter. Wow, my brother. Kwizera Peter ni wadutumye, sinzi rero nimba wabikekaga. Ntabwo nabitekereza gusa twaravuganye. Mwaravuganye. So nuko nguko rero ndagira ngo mbere yuko tuguhereza harimo hano ubutumwa hayemo burimo hano, ndagira ngo umusisa agufashe kugera ku meza y'umutsima kugira ngo n'inshuti zawe zibone ko ibintu byari bimeze. Wa radio wambabariye. Igera. Ay başlasın. So rero natwe mu gihe bakigutegurira icyuma, natwe nka Surprise Empire Rwanda turakwifuriza isabukuru nziza. Happy birthday Fiye. Thank you. Umuntu w'inshuti yawe hano hafi se yaza gufasha gukata keke. Urabona abakire Turega dudu. ndabara 3 2 1 uhite ukata, sibyo? Reka tugire 3 2 1 go. Hanyuma se uyu musista ni murumuna wawe mu inshuti yawe? Cousin wanjye, inshuti yanjye, akunda kukuba hafi. Wow. So reka rero kugira ngo uno musista twazanye Fanny adufashe kwikata kugira ngo ube ari wowe uduhaye ikaze kugira ngo dusangire n'inshuti n'abavandimwe, hanyuma tube tuganiraho gatoya
utubwire kuva mu buzima bwawe urumva ugize utunguye ku nshuro ya kangahe aho ubereye mukuru umenye ubwenge. Murakoze. Iyi ni inshuro ya kane. Just kuri birthday yanjye bakunda kuntungura cyane. Yego. So ako uyu munsi bwo biri different n'ibindi byagiye bimbaho. Hanyuma se navuga ngo musaza wawe hari ukuntu umuntu abana n'abavandimwe ariko bakuru bawe basaza bawe abakuru taburuta agasanga nyine ni ibintu biri aho ngaho kuba umuntu aba agutekerezaho agatuma company byo mwereko imeze neza ihagaze neza Surprise Inspire Rwanda mubanye gute musaza wawe by'umwihariko kugira n'abandi bavandimwe n'abandi bafamily muri rusange. Musaza wanjye ni musaza wanjye nkurikira murusha like 3 years. Niwe muntu mu rugo nsa nkaho nshobora kuba nisanzuraho mu bavandimwe banjye. Yego. Ndamukunda yandwa yamba hafi yarwaye nanjye kuba hafi nubwo nta musore ariko navugisha kenshi kugira amenye ukuntu ameze. So niwe muvandimwe wanjye nabwo mfite mukuru wanjye musaza wanjye n'abandi bari munsi ariko ni nkaho ariwe muntu uri close kuri njye. None ahangaha nimba akurikiye social media za Surprise Inspire Rwanda ni irihe jambo rikuvuye ku mutima wumva wamugenera? Ijambo rivuye ku mutima. Ndamushimiye cyane. Arakoze. Yego. Arantunguye. Hanyuma n'ubwa mbere niwe wa mbere ni bavandimwe banjye nagiye ntungurwa n'inshuti. Ntaza guhugira kuko ubusanzwe akazi kanye ndi umunyamakuru ntaza gutwarwa n'ibibazo no kukuganiriza nangiza nkibagirwa ubutumwa bwebura ahangaha wasanga yenda ari ubukubwira ngo ejo uzajye Dubai yo kuruhuka cyangwa se uzajye California mu isi y'abastari reka tugushyikirize n'ubutumwa yagize gute yaduhaye ntaza kwibagirwa nkabutahana kugira ngo dusohoze ngo buryo umugabo n'usohoza ubutumwa bw'abamutumye. Hanyuma rero warimo utubwira umwihariko ariko reka tubanze batwakire ku meza ibibazo bize nyuma no kuganira bisanzwe. Ucunge umuyaga utayihuha ugasanga abanye bari imiti y'indege ijya Dubai basanga ugumye i Kigali. Nimba hari n'abantu mwegeranye baze dusangire nimba hari n'umukiriya reka bagwe serviette ibintu birahari ntushaka muri kamera mwajya kujya kuri hano handi mujya kuri ruhande reka tujya kuri ruhande zaidi akira reka kumeza ntacyo nawe yakire tunaganire. Nimba hari n'abantu muturanye bari hafi ngaho babarembuza nta muntu uri hafi se ngo tumuhe dusangire abantu bari hafi baza dusangire. Karibu ku meza mama iki waruvuze hari umuntu afite birthday. Okay reka nze akira nimero zacu genda ubahereza ushaka ko twamukora surprise ku nshuti ze nimero zacu ziriho ngaho ari abiri nimero ya mbere yaba nimero. Karibu ku meza sister uraho neza witwa nde? Uwase. Karibu ku meza kora anniversaire ya Fiete ako twabyina n'aka kazi ukunda kubyina ndabira nande nawe wadufasha kubyina tunabya byose nanjye reka nze nkoremo ubundi agaducinya akadiyo. Thank you. Umuyaga abantu bitwa Surprise Inspire Rwanda bategura concert uzazanye bamasanye hanze na neza. Bona peti kabisa ubundi tubagire tunakubita akazi ki abari kuri TV se ntabwo muzi kubyina mwamwe ko muzi kubyina abayana kwiyanze mubyine natwe ino ndirimbo ya Surprise Inspire Rwanda ni yabo ya Surprise Inspire Rwanda niwe wayanditse ni yakatsa n'indirimbo za cyane. Love and me, I can't live alone.
Batuibyunga turi umunzabima banza kolingo naye hanyuma uno musisa atari yaducika ndabona ashaka kugenda akagenda igira hino gatoya ndabona ushaka kugenda reba ukuntu gashyiraho hano reba ukuntu ukishyiriramo urakanda gutya hanyuma nabonaga uri umuturanyi wa Fete nk'umuturanyi mubanye mute mubanye se umubona gute n'abandi bacuruzi muturanye mbere y'uko ugenda isanzure inshuti nziza n'umwana mwiza tubana n'abantu arasabana turamukunda cyane hanyuma rero utekereza kuba umuntu aba yatekereje ku muntu nka Fete cyangwa se n'undi yaba n'undi akerekana urukundo mu gihe abandi ibyo kwerekana urukundo baba batabyitayeho bigaragaza ubucuti nyabucuti urukundo no kubana neza n'abantu abaye atarabanye neza n'abantu ntabwo batekereza kumukorera ibyo byose wumva mu bantu mwabanye abavandimwe abo mwiganye bamukorana hari abantu bakora imideni ku buryo bakabye ko baragukorera surprise nk'ingi bakazatuma surprise Empire Rwanda bandi mideni hanyuma rero tukore kure bigenda dusigarane Fiete company surprise Empire Rwanda itungura abantu twe turi intumwa tugatungura abantu badutumye ubona ari here kumana so wayivugaho nishimiye cyane mbere na mbere kubamenya ntabwo nari nzi ko ibi bintu bibaho nanjye mfite inshuti nzajya bayiguhaye nanjye kanyikuhere nanjye murakoze ubwo mbamenye umuryango mwiza umuryango mugari surprise nta muntu utayikunda ndakeka urakoze cyane nanjye ngiye kujya ntungura inshuti zanjye binyushije muri mwe uzahera ntacyo n'ibanga ryawe bon appétit Fiete ariko mushaka ikintu cy'umuziki atari ibintu byanyu wari gucuranga yacuranze nabi twagiye n'akazi sibyo rero nari ngiye ko ndi kumwe n'abakiriya jya kwakira abakiriya wakoze kabisa ubutumire bwacu wakoze kwitabira noneho reka tunaganira ntituri butinde nabonye ko anniversaire yawe ifite umugisha wabonye ko twahingutse imvura igahita igwa ushobora kuba waravutse rwose mu gihe cy'ihinga cyangwa se cy'isarura imvura irimo kugwa hanyuma wari ukivuga ni iki wumva kikuri ku mutima wasangiza umusaza wawe wagutunguye akadutuma agatuma surprise Empire Rwanda ikintu cya mbere nuko nanjye yazanyenera nzaba mpari yego icya kabiri nuko yahisemo umuryango mwiza ufite urukundo ushobora kugukorera ikintu wowe utatekerezaga utigeze ushoramo amafaranga yawe yahisemo umuryango mwiza muracyafite ababyeyi cyangwa turabafite bombi hanyuma ibyo ari byo byose muba mukora ari uburere ari umutima wo kwereka urukundo tuzi kuri musaza wawe yavuga ngo isuku igira isoko ni iki ku munsi nk'uyu nguyu w'isabukuru yawe isabukuru y'uyu nguyu uwo ari we wese umwana wagize anniversaire cyangwa se umusore n'umukobwa aba agomba umubyeyi karibu ku meza abagomba umubyeyi iyo usubiza amaso inyuma kumva bavuga bati umubyeyi ajya kubise arababara ubona bihagije ko haba ari ukurya keke no kunywa ibiki n'ibiki ariko hataba kwibuka bwabo barebwa wa mubyeyi uyu mubyeyi igihe cyose yaba atari kuri anniversaire yawe ahora ku mutima ikindi uhora umushimira buri munsi yaba ariho yaba atakiriho kuba yarakubyaye ni iki rero wavuga kuri ino company surprise Empire Rwanda dukora ibintu nk'ibi byo kwamamaza dutume ubona yaba yarazi igihe yaratinze twarabambutse twaratinze kuko anniversaire yanjye y'umwaka ushize urumva mwagombaga kuba muhari mwaratinze cyangwa se niba mutaratinze ni umusaza wanjye watinze ni iki rero wasaba abantu bari mu mahanga bari mu Rwanda ku bintu bigendanye n'ibikorwa nk'ibi ngibi kugira ngo wenda abazabikena nabo bazabe babibona umuntu aba ari mu mahanga iyo bari mu mahanga why not si indege se byose abantu babikora ari indege ari ngwino utamugira ngo bikore okay muhe ntuza muhe baje uraza kuduhamagara tugusobanurire bayiguhaye bakongere hanyuma turimo turagana ku musozo
abantu bari mu mahanga abari hirya no hino mu gihugu wumva message yaguturuka kuri na Surprise Empire Rwanda mu gutungura abantu nicyo babwira kuri ino company? ikintu nababwira abantu bari hanze cyangwa se bari mu Rwanda, ikintu cya mbere nababwira ni uko Surprise Empire Rwanda bakorera ku gihe. Yego. Ikindi nababwira ni uko bigaragara ko ahantu hose babakenera bajya bababona. So nibutse n'abantu ko Surprise Empire Rwanda dukorera ku muhanda uva Sonatide ugana mu Giporoso hagati ya Kifaruma na KFC hari hateye na Ntuza na Prince House. Ugeze hari icyapa kiranga abajya ku Kigali International Airport, uhita ubona ibirango bya Surprise Empire Rwanda. So rero turasoje, nubuhe butumwa wumva wageza kubazareba ino video? Mbe na mbere ubutumwa ageza kwa dutumye musaza wawe, ababyeyi bawe, inshuti n'abavandimwe ku munsi nk'uyu nguyu w'amavuko, hanyuma n'izindi mbamutima zawe nicyo mva tutakubajijeho. Ikintu numva mutambajijeho, umwanya niwo tugureba muri kamera. ikintu cya mbere nabanza kubwira musaza wanjye namuvuzaho byinshi, ikindi namuvugaho umwana mwiza, Yego. ikindi ndamukunda, ikindi nabwira abantu uko nishimye, ntabwo nzi ko ibi ngibi biri bube, yaba ejo sinigeze mbimenya, yaba uyu munsi, yaba ryari, murantunguye kandi Imana ibamugisha. Hanyuma akabazo k'amatsiko mbere yuko tugureka ukajya mu kazi, kuva uvutse kugeza uyu munsi, ni irihe somo ry'ubuzima ryakugishije? Ubuzima bwakugishije iki? Umuntu ararwara, arapfa, aravuka, ararya, arahendwa, byose bivanga isomo ry'ubuzima wasangiza abantu ni irihe? Isomo ry'ubuzima, ukwizerwa. Kwizerwa? Kugira nyine abantu bakwizera nicyo kintu cya mbere, kuba umwizerwa muri sosiyete. Ikindi isomo ry'ubuzima, ubuzima bukwigisha kubana ndetse no kubaho. Umaze igihe kingana iki tukubonye uri umucuruzi? Siko bimeze? Umaze kingana iki ucuruza? Maze amezi 8. Amezi 8. Ufite izihe nzozi mu myaka 10 iri imbere mu bijyanye na business? Zo kuzaba naravuye ntakiraho ndungu. Ukaba ugeze mu mujyi cyangwa ugeze kuri kujya kurangura Dubai? Urwo rwego nyine nabwo nkarugeraho ndetse uyu munsi umuntu aguhaye miliyari y'amanyarwanda wayikoresha iki? Njyewe nabanze nayabika kuri banki ho gato, nyine nyabonye nta mishinga. None ahangaha ubu tuvugana umukire runakora muri no banki ikomeye ntari uvuga amazina, akaba ati ngiyi miliyari, mbwira umushinga mpite nguhaye amafaranga, wayakoresha iki? Imbere ya kamera ino video zajya public tubwire. Umaye miliyari Icyo ngo nayabika rwose nshaka kubyuma, mbwira wayakoresha. Umite mvuga umushinga ko kandi nambahirwa aje ku kanya giturumbuka. Ngiyi miliyari, mbwira umushinga, presenta. Ona n'ukuntu nk'umukuru w'igihugu ajya gusura abaturage, umuntu agafata ijambo, hari ibibazo bitabikemukira aho ngaho. Urazi ko umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame akunda abanyarwanda, rero yagiye kuri tele, hari ibibazo bitabikemuka live. Uyu munsi ni ngombwa kuhura n'umuntu umukire ufite amafaranga, ngiyi miliyari, mbwira umushinga wawe, niba ufatika nahita nyaguhereza ushyire mu bikorwa, apana kuyabika. Nahita nshinga ikigo cy'ubugeni. Cy'ubugeni? Hari ugeze ubikora se? Ndabikunda. Urabikunda? Kuba rero ukunda iby'ubugeni ukaba uri muri business birahabanye. So reka tugushimire, nimba wumva nta jambo tukuniganye. Twagushimira. Aje mu bamuvugaho gusa. Hari ngwino. Uyu ni ingenza yacu. Bafana bacu, bafana ba Surprise Empire Rwanda, akambare hano zamuraho gatoya. Bakunzi ba Surprise Empire Rwanda, uyu muntu ni ingenza yacu kabisa, yabikoze neza. Hanyuma ndagira ngo utubwire Fiete mwamenyanye ryari, ese muvindimwe, umubano we abana gutara usanga ugati abakobwa ari gihe kubana hagati yabo biba bigoye, ese umubano wawe na Fiete no muri rubanda muri famille uhagaze gute? Ntubeshye. So rero ngiye icyo namuvugaho. Yego. Cya mbere ni umwana mwiza, kabiri azi kubana. Yego. Ikindi nyine anyitaho, nanjye nkamwitaho mu buzima bwa buri munsi. Nyine ahantu hose tuba turi kumwe, ibintu byose tuba turi kumwe. Umuvandimwe wanjye mwiza, ndamukunda cyane. Uramukunda cyane. Ni iki yagukore mu buzima kigagukora ku mutima kurenza ibindi bintu byose? Yigeze amba kure. Yigeze amba kure. Yigeze amba kure. Mana yanjye, Imana yibukisha aka kantu ishimwe himbazwe nk'iyo mikoro nkwereka. Yibagiye akantu ugomba kubaza kadafite gahure na anniversaire, ariko kafite gahuriye n'umuntu utuye ahangaha. Urabizi ku bantu bakurikira imbuga nkoranyambaga, isi y'abastar, isi y'ubwamamare,
baza ahantu hari haramamaye nk'ahantu ngo ku gisimenti none tugusanze tukuguye gituma gize anniversaire ku gisimenti uranacuza ku gisimenti hamamaye ubundi bira bintu byaturutse hehe isimenti hari haramamaye ibintu bigendanye utubari abakobwa abagabo ibintu byinshi cyane so ntabwo nzi isimenti ngo bahise iryo zina baryise ryari ntabwo nziza kuko nasanze nyine hitwa gutya impamvu hamamaye nyine ntabwo nzi aho izina ryaturutse ariko impamvu hamamaye ndabizi nari nahari impamvu hamamaye hari igihe yigeze kubaho igihe cyo gukora 24 hours tubari amabuwate kandi hano birahaba byinshi so impamvu hamamaye urabizi hano ntabwo hacagamo amamodoka muri ino mihanda ya hano habaga harimo imitaka n'intebe ari ahantu bahurira n'abantu bo mu bihugu byinshi bitandukanye n'ahantu habarizwaga nyine ntabwo bikibaho cyane kubera ko basigaye bakora amasaha make reka nk'ubutano byaturutse kugira ngo bikore kunsubiza ikibazo ko utankuye sibyo byaturutse ku muntu wanditse kuri Twitter iriya yabaye X aravuga ngo dayimoni ngo dayimoni imba satani ngo yabonye ngo ikuzimu huzuye ngo icyiciro bakiyimurira ku gisimenti ibyo bikorwa ni ibihe byaba ku gisimenti byatumye bahageranya n'ikuzimu reka tumwegereze twumve ubutumwa reka ndimutangire gabanya volume ayumve neza atuje twagera imwe kabiri gatatu uriwe neza mushiki wanjye nkunda uyu munsi ni isabukuru yawe y'amavuko nifuje kuguha impano ariko sinabashije kuhagera bitewe n'umwanya n'igihe ntabwo nabashije kuhagera rwose unyihanganire ariko ndabizi ko nohereje intumwa surprise Empire Rwanda ndabizi ko iri bunkikire ndabizi ko iri bunzanire ubutumwa naguhaye kandi umenye ko muramuzirikana kandi nkoza ku mutima wishimire umunsi wawe rero umunsi mwiza mu magambo yose musaza wakubwiye nirihe jambo mvise guce ku mutima kurenza yacu nangiye kurira wagiye kurira ku mutima so reka rero tugushimire wumva ari nde wowe wazatungura kuri buguti umuntu kabisa bimpa inspiration yo kuba mugiye n'ideni ryo kuzamutungura ubona wose muziranye umugabo w'inshuti yawe umugabo inshuti yawe nyine ikinyarwanda rero mwabantu mwe mudukurikiye ikinyarwanda kirakomera umugabo w'inshuti yawe nangwa inshuti y'umukobwa umugabo we cyangwa umugabo mukundana inshuti yanjye iyi Fani yitwa Fani na umugabo niwe mu nshuti zanjye zafi uyifite vuba okay ubwo noneho abika ibanga kugira ngo atamenye ko ari umuntu uzamutungura ubika ibanga mbabarira ubika ibanga reka tugushimire mba ntacurenza nta kindi murakoze